Muri jenoside nari nagize ibibazo bikomeye, barambohoje. Kumbohoza bantera indwara. Urumva abana bahoraga bambaza: "Se mama, uhora ku miti, urwaye iki gituma uhora ku miti?" Nahise mwikiriza ako kanya umwana uze. Abana baguhangamye bakubaza ngo kurwaye sida, uri indaya. Ntangira kubabwira amateka uko byagenze muri jenoside. Abagore bari bakiri bato barababohozaga. Ibyo ngira ngo murabizi, si ibyo, si amakuru mashya. Aho rero niho natangiye kujya mbaganirira, mbabwira impamvu iyi ya jenoside, mbatangirira hasi, mbabwira uko abantu bishwe, mbabwira uko iwacu babishe, mbabwira uko bishe bakuru babo. Murakoze cyane. Nk'uko babibabwiye, nitwa Mamariza, banyita Mamariza ariko nitwa Umurerwa Claudine. Nkaba ndi umubyeyi w'abana batatu n'umwuzukuru. Ku musozi w'ubumwe mba ndi umupfakazi. Natujwe ahantu hitwa i Rusheshe, ku musozi w'ubumwe nyine, mu murenge wa Masaka, akagari ka Rusheshe. Umusozi w'ubumwe rero, uko njye nawubabwira, ni umusozi wari ugoye. Nkatwe abapfakazi twagiye gutura kuri aho hantu, twatujwe na leta yo kabyara, baradutuza, batwubakira amazu. Birumvikana hariyo abapfakazi bapfakajwe na jenoside yakorewe Abatutsi, hariyo imfubyi, hariyo incike. Ubu rero twagiye dusanga abantu bamwe bari bahatuye, bamwe na bamwe imiryango yabo yakoze jenoside. Nanone bongera kuhatuza Abanyarwanda bari batuye Tanzania birukanywe muri icyo gihe, nabo baza gutura kuri uwo musozi. Nanone bahatuza abandi bantu bahoze ku rugamba b'abademobe. Byabaye ngombwa ko bademobiliza abamugariye ku rugamba, babatuza kuri uwo musozi nabo. Nanone bahatuje abandi bantu, abo twita abasangwabutaka, ariko ntabwo ariko bakitwa, bitwa basigajwe inyuma n'amateka. Abo nabo barahatuye. Uwo musozi kuwuturaho wari umusozi ugoye, no guturana n'abo bantu ni ibintu byari bikomeye cyane. Urumva twebwe ubwacu twari dufite ibyacu, tukavuga tuti: "OK, bariya bavuye Tanzania, ibyo ntabyo, ibyabo ntibitureba," tukareba ibyacu ko twacitse ku icumu. Abaturage twahasanze bakavukire, tuti: "Bano bo nta nicyo twavugana nabo." Urumva byari ibintu bigoye cyane. Ikindi cyiza cyahabaye ni uko bahatuje hari abasirikare, abo bita abajepe. Hari umudugudu wabo nabo uri ruguru yacu. Urumva hari abantu b'ingeri nyinshi. Gutura kuri uwo musozi, buri gace kose kakururaga kishyira muri abo bademobe, ati: "Ntabwo tuvugana n'abasivili." Aba bajepe bo ntidukunze no kubabona cyane, uretse abadamu babo wenda n'abana babo. Wari umusozi rero ugoye, ugoye kuwuturaho, ugoye no kuwutemberaho, kuko ahari hari n'abarozi benshi cyane icyo gihe, benshi cyane. Byari biteye ubwoba ko tunahaza. Ndabyibuka abayobozi badutuza, ko njya nahatuye muri 2013. Ndabyibuka abayobozi baratubwiye bati: "Ahantu mugiye nta kugenda mwasamye." Nabo batubitsemo akantu, ako kantu turakagendana, tukamarana iminsi nako. Aha nihuse, umusozi urumva ko ari umusozi ugoye. Hanyuma hashize, tuhamaze nk'igihe cy'umwaka, hari imyaka 2, Rabagirana Ministries iza kuhaza ihagendereye. Nabo bari bafite vision, bafite icyo Imana yabatumyeyo cyiza. Twabakundiye, baje bavuga Imana, baza batwigisha gusenga. Bamwe twari twaranganye n'Imana. Iyo ku giti cyanjye nari naranze Imana, ntashaka no kwivugisha, numva rwose ndi umurakare. Yarabagirana, baraza baratwigisha, dutangira. Tugaruramo ubumuntu, tugira amahugurwa menshi menshi cyane y'isanamitima. Twari ibisenzegeri, dutangira kugenda umuntu abohoka gake gake gake, woroherwa bikomeye. Byari byinshi, dutangira kumva ko n'abo bantu duturanye dusanga nabo ni abantu nkatwe, na cyane ko twagiye tugenda tuganira, tugasanga buri wese afite ibikomere, tugasanga ibikomere byaramaze nabo. Ntabwo rero byari byoroshye, ariko tugenda tuganira gahoro gahoro, uko barushaho kuduha amasomo, ari nako dukunda no gusenga, badukundisha gusenga cyane ijambo ry'Imana, tuza koroherwa, bamwe turanakira, tubasha no kuvuga. Rero ku bwanjye ntabwo navugaga, nari umuntu warakaye, nararakariye isi, nararakariye Imana, nararakariye n'ubutaka, nararakaye cyane. Aya nyigisho ziza kutugirira neza, twumva neza mu mitima, dutangira kugenda dukira ibikomere buhoro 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 buhoro. Ubu aho tugeze ubu tubana neza, ari abo twasanze hariya tubanye neza, ari abavuye Tanzania tubanye neza, twese twabaye abavandimwe. Ubu turi twibumbiye mu bintu by'amatsinda yo kwiteza imbere. Numva ko twateye intambwe, twarakize hahandi dutangiye kwiteza imbere. Nk'umuntu rero wari ufite abana bavutse nyuma ya Jenoside, kuko aba mbere ya Jenoside barabishe, abana nyuma ya Jenoside nabyaye abo bana kugira ngo bizaganirire umwana umubwira ku bya Jenoside. Ubwanjye icyo gihe nari ntarakira, numva ntashobora kubwira umwana. Igihe nk'iki cyo kwibuka cyagera, ajya mu cyumba agakinga. Abana bati: "Mama, bite?" Abana sinkababwire. Ikintu nakoze cyo nuko ntabwo nababwiraga, nababwiraga gusa ngo abantu barapfuye, bakareba amafoto bakabona agarira. Ariko abana barakuze, abana bazi gucukumbura cyane, bakajya bonyine bitahurira ibyambayeho, bagenda babitahura. Turakomeza tubiganira niho neza, ariko gusa abana ntabwo wababwira ukirwaye. Nirinze kubabwira ko nanjye nari nkirwaye, nari indembe, sinari kubaha iki, ariko uburwayi bundi mu mutima, uburwayi bundi mu mutwe. Nirinze rero kugira icyo mbabwira, ntegereza ko nzabanza koroherwa ngakira. Murakoze, turakomeza tuganire. Uko mbaganiriza, cya mbere, yewe Jenoside yabaye ndi nari mfite imyaka 30, urumva ko mfite 60 ngira ngo n'umwe. Muri Jenoside nari nagize ibibazo bikomeye, barambohoje, kumbohoza bantera indwara. Urumva abana bahoraga bambaza: "Se mama, uhora ku miti, urwaye iki gituma uhora ku miti?" Urumva nanjye nari mfite urugamba rukomeye, kandi icyo gihe nari ntarakira. Umutima wanjye wari ukijojoba, ugifite ububabare, ufite ibikomere bikomeye cyane. Nkatekereza abana banjye bishwe, nkatekereza iwacu, nkatekereza, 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 byari bikomeye. Uko abana bambaza polisi, uko bambaza nanjye nkabihora, ahubwo nkajya mu cyumba nkarira. Nyuma maze guca muri iyi sanamitima, niho natangiye kumva ngomba gutera intambwe nkaganiriza abana. Abana, bukeye umwana umwe arambaza ati: "Sema," ati, "hari umuntu wambwiye ngo urwaye sida." Nahise mwikiriza ako kanya, kuko uwo muntu wabimubwiye yaramfashije. Nahise mwikiriza ako kanya. Umwana uzi, abana baguhangamye bakubaza ngo kurwaye sida, uri indaya? Nkababwira: "Ntabwo ndi indaya." "None se ngiye mubona ndi indaya?" Ati: "Hoya." Aha aho rero niho natangiriye kubaganirira, ndababwira nti, ntangira kubabwira amateka uko byagenze muri Jenoside. Abagore bari bakiri bato barababohozaga, ibyo ngira ngo murabizi, si ibyo, si amakuru mashya. Aho rero niho natangiye kujya mbaganirira, mbabwira impamvu. Ya jenoside, mbatangirira hasi, mbabwira uko abantu bishwe, mbabwira uko iwacu babishe, mbabwira uko bishe bakuru babo. Ngenda mbibaganiriza gahoro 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 gahoro, ariko ni urugendo, ni ibintu udasimbuka ngo uhite ubwira umwana ako kanya. Ubwira umwana nawe umaze gukira, hari intambwe nawe umaze gutera. Utaratera intambwe, ushobora guhita utomboka, ugahita umukubitaho ibintu by'ibigambo bikomeye, ku buryo nawe yagira urwango rukomeye cyane mu bantu. Umuganirira, umubwira Satani yari yarashyize ibirenge hano muri uru Rwanda. Icyo ni icya mbere cyiza nshimira Imana, ni uko abana banjye ari abakristo, nanjye nkaba ndi umukristo. Dusenga, turirimba, twumva ijambo ry'Imana. Burya uko uganirira umwana w'umukristo si kimwe n'uko waganirira umwana utaramenya Imana. Aho ngaho biratandukanye cyane. Urumva ko aho hantu nanjye nagiriwe ubuntu, nkagenda mbabwira ijambo ry'Imana, ariko ukanabaganirira, bakambaza bati: "Ese mama, buriya wumva wababarira abantu bakugize gutyo?" Ene, ushobora kubababarira nk'uko nabababariye muri jye, mu mutima wanjye nkumva narabababariye. Nkababwira nti: "Ugomba kubabarira kugira ngo uwo umutima wawe utandukane n'uwuriya muntu wakugiriye nabi, na cyane ko iyo utarababarira uhora uzirikanye n'uriya muntu. Uraryama ugasa n'uryamanye nawe, wajya no kuri toilette nawe muragendana, kuko igihe cyose ugenda umutekereza." Nanjye icyo gihe ntarakira, najyaga njya gufata imiti ya nijoro, narangiza nkatekereza kuri ba bantu, najya kuryama ba bantu nkarara mbabona amashusho yabo, ukararaza. Nkabyuka, nkasenga, nkahamagara abashumba ni munsengere, ni mumfashe munsengere. Ariko plus uko nagiye nyura muri aya mahugurwa, ariko numva kubabarira, ubabarira nyine ukibabaye. Igihe utababaye ntabwo wababarira, hababarira uwababaye. Murakoze cyane, muranyuzwe? Oya, umwe niwe wabanje kubitekereza cyane, ariko kuko ari abana b'abakristo, mbohereza ku bashumba. Abashumba barabacounselinga, kandi nabo hari inyigisho bagiye banyuramo zarabagirana. Dufite urubyiruko, dufite itsinda ry'urubyiruko hariya ku musozi w'ubumwe. Dufite itsinda ry'urubyiruko naryo ryagiye ribona ayo mahugurwa, bakabona amahugurwa angana n'uko bangana, ariko cyane kuko abenshi barize ayo mateka, bakagenda bayabaganiriza. Kuri uko bayaganira, bagera mu rugo tukayasubiramo, tukagenda tubisubiramo, ubaha twa tundi wagiye ubahisha ku ruhande ku ruhande, ukagenda ubafungurira iguni rimwe, ejo uko bagiye guhugurwa ukongera ugafungurira irindi guni, ukagenda rero wiyakira, nabo bakwakira uko uri, hamwe no gusenga Imana, kandi tuzi neza ko Imana ishobora byose. Murakoze Murakoze cyane. cyane.